Ndaza kuyikubura ngo nkwitumire nyabo. Yarangiye. Ngwino ngutume. Nyabo genda ukuru utujumba turebe ko twatamira debo amasaha ageze. Reka mfate igitebo n'agasuka ndaje. Nyaruka. Banguke nyaruka rwose reba amasaha ageze tutaragira ikintu dushyira mu nda. Ndabanguka. Amafaranga yanjye wowe nje kubizigiye yanjye ariko wowe no kunesha umutwe unesha umutwe wibwira ko nje ntago wanjye amafaranga yanjye reba umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu mbeshe gusa ngewe buriya ntago nsanzwe ndi umuntu mubi ariko ku bijyanye n'amafaranga yanjye ibyo ngewe ntago wanyambura muzika wowe ntago wanyambura. Umva rero nkubwire ubwo ndi ingona cyangwa nkaba inkoko ntaruka ariko nge nakwishyura ukanyishura nyine nkayabona ukanyishura nzayaguha abana ariko we butuje. Reka nkwereke rero urabona iyi radiyo yanjye ngewe nayiguriye i Kigali. Iyi radiyo yanjye nayiguriye i Kigali dore imeze neza urumva wowe bufashe iyi radiyo n'ejo uzaze ngurimo amafaranga iyi radiyo nguri kumbwira ngo ngurimo amafaranga angahe? Si 5000 usura byibagije kano kanya none. Nge iyi radiyo nayiguze 20,000 ariko ndayiguha urumva ndayiguha ejo uzaze nzanaguha 15. Urumva nyifashe ejo utama 15 nyijyana nta kibazo. Ariko umva ntago wanyambura wowe. Ariko tuza amagambo abe makeya ntari wowe turaza kubonana ntari. Sister. Amakuru? Meza. Nubyemera nzakujyana CHK ukareba mu rugo cyangwa nkakujyana Rusororo. Wintinza nkeneye kujya guteka. Sister urabona no kuri njyewe n'ubundi ndi n'umukire w'inanga. Urabizi. Quartier yose barabizi ko njye najya mbere. No nimara kugutuza CHK ugatura CHK cyangwa nkagutuza Rusororo ukakomeza ubyibuhiraye. Twarabamenye abasore binaha ubwo nguko muza kudusuka mudusuka ngo za hehe na hehe CHK. None reka nkwereke njyewe icyo ngiye kugukorera ndabaza ngo ucishe n'ahantu kugira ngo ubyizere mbe nkugurire nk'akagwa cyangwa agasururu. Njyewe iriya mivure uru rutoki rwose hano ni urwanjye njyewe. Karekezi Convention Center ujye umwumva uriya ni shangazi. None se City Plaza ujye umwumva i Kigali na City Tower we ni muyomba City Plaza nawe ni umuvandimwe urabumva bose. Rina twatembereye aha niho nahoze nkubwira akanego Karave muraho neza. Karave nkuzaniye umukiriya. Ewana ariko uyu ni umukiriya w'imena wawe se ko mbona atansuhuza. Oya banza umwicira akanyota wowe. Ni karibu. Ni karibu ahubwo ndabona n'akavura kari gatangiye. Ntabwo urageramo imbere ngo urebe. Rero wowe ibintu byose buriya haba n'ibintu bita urwunge n'ibintu bita ngo. Ni karibu iwacu ubundi rwaro. Ewana uraza kumererwa neza ntugire ikibazo. Ntabwo usubire mu mujyi. Ni karibu iwacu nawe. Ubundi ahangaha niho hantu hambere. Bahita Chez Karaverizo. Ahubwo ndabona n'akavura kari gatangiye. Mu kanya hagiye kumera neza. Reka twinjiremo imbere ho urahakunda cyane. Ahangaha Karaverizo ni karibu. Ni karibu iwacu nta kibazo. Rumeze neza. Uraza kugenda neza. Se mugabo byagenze bitera kutatumije akantu ko kunywa none wowe? Oya. Ese kumona uri kugumya umwirebesha njye ntabwo uri kundeba. Umugore mwiza humura turi kumwe. Ariko sheri gende kumva inzoga zitari buryohe nonaha. Byibuze twagenda tukagaruka nka saa 9 nimugoroba tukaryoshya twanywa inzoga z'ahangaha. Tugende dutahe. Genda. Gusa uretse tubanze tumaremo kano. Bari baguze. Ariko reka se nawe wakugura ko kunywara. Oya njye ko kunywa amasa ntago kanryohera sheri, reka tubanze dutahe turagaruka. Ko ndi kubibona njye ntago zaryoha. Waruvuye mu murima rero unaniwe, niyo mpamvu udashaka gufata agacupa aka kanya. Oya aka kanya ntago twafata agacupa sheri, reka dutahe aho kugira ngo tunywe inzoga zitubihire nonaha twataha tukaza kugaruka. Sibyo? Reka dutahe. None ndabona n'imvura igiye kugwa, reka dutahe. Nse umuvandimwe yaratwakiriye nta nubwo turanibwirana none we ngo reka dutahe. Ntabwo ari ngombwa kwibwirana kuko iyo abantu duhuriye mu kabari twese tuba turi abasinzi, ubu tuba twabibonye. Reka tugende. Haguruka dutahe, amasaha yahageze. Haguruka dutahe. Abagabo ngo bigucurura byanagucura. Tugende. Tugende. Nose wowe. Twicarire hano. Nakubwiye hano hantu hararenze. Hano wowe wakinishaga hano nakubwiye hano nadanje bahita mu madivin. Mu madivin. Subiramo ngo mu madivin. Kabari karahata. Giheruka ntabwo ntabwo. Iyi ngiyi ni sawa, baguha iki bakiguhereza. Basi bameneke. Heniki. Ngiheniki. Heniki ni. Oya. Ihangane usomeho gakeya umva urahita uryoherwa. Iyi ngiyi bayikuye kure za Burayi hari ibyo wumva. Petero, makuru. Muraho. Muraho. Nawe muraho. Nawe ni umukozi wawe. Petero. Ndi kubona kumwe n'umushyitsi. Ndi kumwe n'umushyitsi hano. Ndabona ameze neza. Wamukwese? Umuntu wavuye hirya za Burayi hari ibintu yaje kureba inaha. Aha, kanijyanye ndabona kumwe n'abanyakigali mawe. Kaveri. Kaveri. Akarako nagakozi ka hano. Aka ni agakozi ka hano kari ireba. Erega urabona ngiye kuba nagusohokanye hariya nashaka kugenda mugurire akantu kamwe ariko utangiye kureba uzwo bari kureba bakureba. Onese ibyo wari waguze byari biri uriya musore se ahubwo ni uw'inaha cyangwa? Oya simbizi, ziriya ni imbobo gusa ziba zibereye mu kabari. Ariko umva ashyira gutya rero wowe witya. Urabona mama wawe njye ndamutinya. Ataza kubizana ndabaza aba mama b'inaha. Nta kibazo, urabona ko njye ndagukunda niyo mpamvu nagukuye hariya. Bataza kukugira ubusambaza. Bashobora kukugira ubusambaza uregende. Ubutanzaza nkurebe. Mwukagira abana ubwo nabonye Madarina uriya mukobwa igihe namwohereje gukura ibijumba tukavoma imvura ikagwa tukareka tugatonora iki gitoki tukenga abakobwa baragwira nzaba mbarirwa. Niko mukobwa uvuye aho wagereye gukura ibijumba kugeza aya masaha waruriye. Utanasuhuza umuntu cyangwa unanture. Ngusuhuza. None se ko imvura yaguye nkabanza kugama nari kuza. Subwo wugama. Reba inka nta twatsi yigeze ibona. Twatonoye igitoki turenga turinda ubwo turangiza. Imvura yaguye ndareka. Niko mukobwa. Nari nugamye none se nari kuza nyagirwa ko nari nugamye mu kabande. Akahe kabande? Aho wari wambwiye ngo njye gukura ibintu. Ubwo urarorute. Ndashaka kukubaza si ibijumba biri uzanye cyangwa nta n'ibyo uzanye? Dore ngibi ndabizanye. Isuka wayisizeyo? Isuka nayo nayizanye ngiyo. Ba nzaba mbabona. Kaho mumbwira abakobwa. Ya, kandi ndabasha kujya gushyira mu nkono uteke. Nta soni. Aho uba wiriwe ku musozi.